Bombori bombori. Bombori. Bombori bombori. Bombori bombori bom. Wembere te twumbe. Oya. Niko tumuna shobora gufata umubyeyi inkuriya akamutuka itutse nkabiriya pe. No dihamba bari uyu munsi ntuseje kuko ntagisekeje kirimo mureke iyi kosho de la forêt tuyishire ku murongo. Ikintu cyantumwe kurusha ibindi. Iki kintu bagiye passport y'inyarwanda ni kinyarwanda mu mategeko. Kasuko mu kongomani yitwa ngo kambare niba ari twite mbuyi ni arya ni. Ndavuga nti no. Gifite amagamba atasereza. Iki kintu iyo ba iki giti cyari gufata imyuka cyangwa gura abantu. Mwaragiza ngo abantu ngo bavuze. Uranyemerera. Uretse gato. Iyi ni space yanjye siri to plan. Intore mugabanye kavuye mu rukiko rwa gahenerezo ahanga ntabwo ari umwanya wo kurwanira ama space hano iyi ni space yanjye siri to plan. Nyirakazi yahamagare ntabwo siri to plan bavuga siri to plan. Ikindi kandi mugomba kwicara uko amategeko y'urukiko biteganya mugabanye kavuyo. Nuko nkunda kubibasaba hano mu rukiko rwa gahenerezo ndabasaba gutanga ituze. No dihamba bari uyu munsi ntuseje kuko ntagisekeje kirimo mureke iyi kosho de la forêt tuyishire ku murongo. Ibi birashoboka se? Hano mu rukiko uretse ababuranyi n'abandi bemerewe kwinjira mu rukiko. None mutangiye kwinjizamo n'amatungo. Niko iri tungo winjije mu rukiko. Niko iri tungo winjije mu rukiko nta soni koko. Ntabwo muzi ko amategeko abihana. Ndasaba abashinzwe umutekano kubanza kuryambika amapingu. Mureke iyi kosho de la forêt tuyishyire ku murongo. Ngo muyishyire ku murongo? None bashyira ku murongo bayizana mu rukiko se? Iri tungo aho kurijyana mu ishyamba muraboneje muranyije murizana mu rukiko rwa gahenerezo ngo muje kurirega. Koko dore intore nicyo kintu upfa nama akavuyo kanyu kasuku. Nubwo mukoze amahano muzana itungo mu rukiko ntabwo bimbuza guca uru rubanza. Ngaho nimumbwire imyirondoro n'amazina y'uyu murega. Kadodo wangu wicaye aho ngaho tangira utubwira amazina y'uyu nguyu urega. Ni agent. Iyo mahinga rero mugire kumugira itungo none n'izina ryo ryibagiwe. Kasuku. Yego wowe wazamuye akaguru. Nyiramaritete. Kasuku. Ngo yitwa nde? Kasuku. Okay. Iryo urukiko rwa gahenerezo rwaryanditse. None se nta rindi zina gira? Kasuku ni umukongomani yitwa ngo kambare niba ari twite mbuyi. Ko afite amazina menshi nk'ay'urupfu. Wowe nta kibazo ariko. Ayo nayo ndayandika. None se mwantore mwe mbibarize. Yego mwakoze ikosa muzana itungo na kumuntu hano mu rukiko murega ibirego byinshi nagira ngo mumbwire ese ubundi muramurega iki? Rudomoro hariya mu nguni. Ngaho utangira umushinja twumve. Gasuku ni intanga mbi yanyuze mu zindi gatanguranwa ikazi kavuka akaba ari icyo kubaha. Uyu mukaba ari we mwanzani hano mu rukiko rwa gahenerezo ngo mburanishe. Nanjye bombori n'abagorewe uru rubanza se noneho ndaruburanisha mperehe. Dutega amatwi. Mutuze intore mutuze uru rubanza ngomba kuruca byanze bikunze. Nyirakazi hamagarira. Ngaho tubwire icyo uzi kuri uyu nguyu uregwa. Kasuku yita abantu oya. Ariko icyo ngicyo ntabwo cyari ikirego kuko abikomora kuri sebuja niwe ukunda kwita abantu ibigarasha. Komeza. Yita abantu abanzi b'igihugu
nibindi oya ibibyo bigeze ikirego uretse ko warega intori yazimarira mageragere ariko ubundi byo ni ikirego rwose kwita umuntu mwanzu w'igihugu n'umwanzu w'igihugu nuko rero twari turi kuvuga kuri bari yabana baburi nguni na baburika komeza nuko rero Kasuku yatutse uyu mwana w'umuhungu arafata amuhuza n'intera hamwe ngo nise kandi akarise amubeshyera mbega umutindo uzi gutukana Kasuku watise intera hamwe amutuka kubitsina bye oya ibi byo birakabije amutuka kubitsina bye ugatinyuka gutuka umuntu kubitsina bye koko niko shapeti wowe uri kwihupfura ngaho tubwire ibyo uregwa yagukoreye ubwo ngubwo njewe umva peti reka gushoreza mu rukiko hano ntabwo byemewe yego yenda warira ariko ibyo gushoreza nabyo ntabwo ari byo ngaho bwira urukiko rwa gahenerezo ibyo bigambo yakoresheje gutuka amagambo avuga nyine namwe murayazi umva peti hano turi mu rukiko rwa gahenerezo ureka ibyo kubogoza ugomba gutobora ukavuga turakubaza niba koko yarakwise ngo uri umwana w'intera hamwe Imana nje byaka mfite bibyo bintu bavuganye ntabyo zi umva ngo uratera imbabazi hano mu rukiko ngo imyaka ufite ntabyo uzi ntabwo uzi ko ibyo bene wanyu bakoze byagushyizeho icyaha cy'inkomoko Imana nje byaka mfite bibyo bintu bavuganye ntabyo zi ese ubundi koko uri umwana w'intera hamwe nje n'ubuntu zanabwo ubwo bugorye jewe umva kandi ubyise ubugorye ibyo nabyo no gupfobya genocide uzi ko icyo cyaha hano gihanirwa n'amategeko umva peti reka kubogoza nonese reka nkwibariza ntabwo iwanyu muri intera hamwe nako abahutu nibyo pe nibyo nkubwira ko ufite icyaha cy'inkomoko nibyo pe ubwo bishatse kuvuga ko niba bene wanyu barakoze hasi naso nyine nawe urabyumva ababyeyi banjye barabikoze sinabyitakana ariko uriya ntago ari papa pe ariko kweri umwana afite papa we na mama we tujye tuvugisha uri usibye ko hari ibintu dukora ugasanga turi kwikururira ariko turi no gukururira abandi bantu ababyeyi banjye barabikoze sinabyitakana ariko uriya ntago ari papa pe umva shaho wowe peti ikibazo ntabwo ari papa wawe ikibazo ni icyaha cy'inkomoko mwese mwashyizweho mani uru ruganda mani ruri bw'imyanda higabanya gutera imbabazi muri uru ruganda nta myanda irimo ahubwo ni mwebwe mutuma rubamo imyanda rudomo kutera agatoki urashaka kuvuga iki ariko ibaza umuntu uvuga ngo agiye gushaka nyina w'umuntu amusambanye ugize ngo ukiri udomo ngo azakira gute umuntu uvana amagambo mu kanwa akavuga ko we agiye gushaka nyina yavuze ngo nyina uriya mwana ngo arashaka ngo agiye gutega ngo kugatana zabaye mu rwanda agiye gushaka nyina amusambanye ye baba we koko oya noneho nanjye bombori ngize agahinda pe ibingibi biteye isoni koko gifite amagambo asesereza iki kintu iyo bazi iki gihe kitari gufata imyuga kigatema kurabana umva ngo urashinyika ibiki subiza urukiko rwa gahenerezo iyi nimba wateye aba bana ibyana nka biriya ntabwo nshobora na gato kuba najya gusubiza subiza urumva ko ntarimo ndanabivuga no mu mazina ariko ubundi niko rudomoro reba hano reka kubikora utwe niko ubundi urindira uvuze induru umuzana hano mu rukiko si mwebwe mwamuhaye akazi ube siga urugendo rubyiyitirira ariko siga suku yahure ntabwo iki kintu gifite hano gihuriye na leta ngo ntabwo afite aho ahuriye na leta ayinya ntabwo iki kintu gifite hano gihuriye na leta uye reba hano reka kubikora utwe niko iki si ikimenyetso iyi si fagitire igaragaza amafaranga y'akayabo bizimana minubumwe yamusinyiye ngo kugira ngo ajye aserereza ngo ate no ku muniko ibigarasha ikintu cyantunguye kurusha ibindi rudomoro ni wowe ndi kubwira reka kuntu urumbura irusubize
ikintu cyantumbwe kurusha ibindi iki kintu bajye passport y'inyarwanda ni kinyarwanda mu mategeko mwarangiza mukanzanira umuntu mu rukiko rwa gahenereza mu murega ngo n'umukongomani kandi mwaramuhaye n'ibyangombwa by'ubunyarwanda kambari wironja urimo kunyumva neza kasuku kiriya kintu ko ibyo gikora kimaze iminsi kibikora kwahora mu Rwanda kwa bamugani bataramufunga ko bataramuhamagara ngo babimubaye noneho nawe ushize ubwenge kugihe ahamagarwe nande ko abagombye kumuhamagara aribo baba bamutu warangiza ngo ntahuriye na leta iyo leta yamugize umunyarwanda ari umukongomani irangije imusinyira akayabo k'amafaranga kugira ngo ahangane n'intera hamwe nako abahutu nako ibigarasha da ikindi kibabaza kurushaho ni ukubona mayimayi nk'iriya bakayifata bayijyanye kuri televiziyo y'igihugu bayijyanye kuri radiyo y'igihugu igiye no kubeshya ngo yagiye kuri Green Card singaye amafoto hano iri muri Nyarugusu hani muri Tanzania yagenda niko ye ntureba aya mafoto ni ibimenyetso mwarangiza mukavuga ngo ntabwo aba yatumwe none atumirwaho hose gusa niko Kagame urandeba iki reka kunturumburira none si uyu nguyu si ntore imwe mu ntore utoshe warangiza ngo hari umurongo utarengwa birazwi ko there is a line that you can't cross nyumvira kweri ntore izurisha intambwe ngo hari umurongo ntarengwa akomeje kunyanyagiza urwango urungana gutya mu banyarwanda umuntu utishimiye umuntu mugiranye akabazo wese agomba guhinduka ikigarasha cyangwa akaba umwana w'ikigarasha kadudu ibyo uvuga nibyo biteye agahinda ariko mbabaze ninde muntu ufite igipimo gishobora gupima umuntu uko akunda igihugu cyangwa atacyanga oye nanjye bambwira umuntu ufite icyo gipimo nibiba ngombwa nzagicurishe barakongeza urwango ngo bagamije kugundira ubutegetsi nyamara rubanda iri kuhagokera iyi ntore yawe wayitoje kutakumuniga ibigarasha none iraguhindukira nge da hari ahantu umurongo ntarengwa uvuga ngo aha handi hose du ibyo ushaka ibyo ari byose ariko hari umurongo utarengwa none uyu nguyu si wowe wamuhaye akazi reka kubika umutwe reka kubika umutwe usubiza abanyarwanda kuko barababaye hari ahantu hakwiriye kuba hakwiriye kugira gute Kagame gucibwa umurongo ibi ntabwo ari igihe cy'igipindi cyarangije igihe cyacu nta muntu ushobora kongera kubuza undi uburenganzira bwe kumugirira nabi kubera ko adasa nawe ndavuga nti no ariko ibaza umuntu uvuga ngo agiye gushakanya nawe umuntu amusambanye nubwo umuntu yaba ari umunyabyaha kajana cyangwa ari umunyamakosa uyu nguyu we asonzwe mu yihe fu ku buryo wadashobora kuvugwaho intore mugabanye uburakari mu rukiko rwa gahenerezo Kagame urabona ingaruka z'urwango mwabibye mu banyarwanda reba umujinya wuzuye muri uru rukiko wowe iyo ubireba ntibigutera isoni njye ntabwo nerwa njye impaka kuri icyo ngiyo ariko kweri umwana afite papa we na mama we tujye tuvuge kuri usibye ko hari ibintu dukora ugasanga turi kwikururira ariko turi no gukururira abandi bantu oya uretse ko yenda nivugira mukavuga ngo nayabombori bombori njye ntabwo nerwa njye impaka kuri icyo ngiyo ni koko ubu ntibigutera isoni uyu mujinya n'ubu burakari biri mu ntore watoje gasuku ni intanga mbi yanyuze mu zindi gatanguranwe kazi kavuka akaba ari ikibazo mu bantu niko harya peti ndagira ngo wongere ubwire urukiko rwa gahenerezo ibigambo uyu uregwa ubwo ngubwo njyewe yakubwiye ku mubyeyi wawe mana akarenzaho amagambo ngo ngenge iki cyane ngo nzabanza ngo njye gusura mere wacyo nakubwiye ko iki ngiki ari icyaha cy'inkomoko uzira ngo nindangiza ngo musambanye ngo ikibazo ngo ni uko ngo nasanze ngo mere wacyo ngo nawe ari mubi ngo sinakandaho ariko ibaza umuntu uvuga ngo agiye gushakanya nawe umuntu amusambanye imbere y'amategeko nta busumbane bw'ibitutsi buhari igitutsi cyose ni igitutsi kandi gifite ingingo igihe d'accord mureke iyi kosho de la forêt tuyishyire ku murongo kasuku intore ko mbona mutangiye gufata ibibando ibyo ntabwo bimera hano mu rukiko nimutabare tugurire ducitse yemerire ducitse
Bombori, bombori.